Isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukaniye n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu w'ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cya mwarimu w'ubuzima cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ry'uko yuko ibyakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge impamvu hari abantu babaga ba mbere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye akaba abandi babaga ba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha babandi babaga ba mbere tekereza kwiza amasomo menshi umwarimu w'ubuzima yatabarutse bamugereranya n'inzu y'ibitabihiye nibyo bavuga ngo umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo isomo ry'uyu munsi rero ni ryasabwe n'umukunzi w'inzu y'ibitabo abaza ati uzasubiremo rya somo rijyanye n'uburyo atari byiza kubwira abandi ibijyanye n'inzozi zawe mu buzima bwacu duhorana ibitekerezo byuzuyemo inzozi cyangwa intego z'ibyo twifuza kugeraho cyane ko ubuzima budafite intego buba ari ubuzima rwose bugwingiye mu kugira uwo muhuro w'inzozi rero kurya twagize amahirwe tugahabwa n'umunwa n'ururimi by'akarusho tukamenya indimi zitandukanye zidufasha kuganira no guhuza hagati yacu abantu turi ibiremwa bikunda kuvuga cyane akaba na bamwe bakabya mu kuvuga buri kimwe cyose kiberekeyeho kugera n'aho dukunze kuvuga cyane ibijyanye n'intego zacu uyu munsi ugiye kwiga isomo rigaragaza uburyo atari byiza kubwira ubonetse wese ibijyanye n'inzozi zawe ndetse turebere hamwe uburyo abantu batandukanye mu gusohoza inzozi bikanajyana n'uburyo bazivugamo impamvu atari byiza kubwira abantu iby'inzozi zawe ni uko uko uzivuga cyane ni nako amahirwe yo kuzikabya agenda agabanuka kandi burya utenguha cyane usekwa kurushaho iyo watangaje inzozi zawe bikarangira utazigezeho kurusha uri utarigeze ugira ikintu atangaza ku bijyanye n'inzozi ze nubwo atazikabya kubera ko nta wazimenye no gutsindwa kwe ntawe ukumenye ariko iyo abantu bazi ibyo ushaka kugera ugatsindwa isi yose imenya ko uri umuhombyi kuvuga inzozi zawe rero bituma wishyira ku gitutu kitari ngombwa rimwe na rimwe ugahubuka mu kuzikabya bikaba byatuma utsindwa mu buryo bworoshye cyangwa se ukaba wafata ibyemezo bigushyira mu kaga kurusha uko wafata ibyemezo bya nyabyo muri 2009 hari itsinda ry'abashakashatsi ryakoreye ubushakashatsi ku bantu 133 buri wese muri abo bantu yasabwe kwandika ku rupapuro inzozi ashaka gukabya mu gihe cy'isaha imwe nyuma yo kwandika inzozi zabo igice kimwe cy'abo bantu batangiye kuzibwirana hagati yabo wowe inzozi zawe ni izihe wanditse iki mu gihe ikindi gice cyacecetse ntabwo cyagombaga kugira umuntu n'umwe gihishurira ibyo banditse ku bijyanye n'inzozi zabo nyuma y'ibyo aho guhabwa ya saha yose buri wese yahawe iminota 45 yo kugira ikintu akora ku nzozi ze ariko babwira ko iyo minota atari yo nshingano ahubwo bashobora no kubahagarika igihe icyo ari cyo cyose wibuke ko bwari ubushakashatsi bari bari kugerageza icyatangaje ni uko ibyavuye mu bushakashatsi byagaragaje ko babandi bacecetse ntibagire ikintu bavuga ku nzozi zabo babashije kubyaza umusaruro ya minota 45 yose ndetse benshi muri bo bavuga ko bari bagifite byinshi byo gukora mu gukabya inzozi zabo mu gihe babandi bavuze iby'inzozi zabo abenshi muri bo ntabwo bigeze bagera ku minota 33 bakiri gukora ku nzozi zabo bamwe bari barambiwe ndetse bifuza kubivamo n'iminota 33 itarashira mu minota 45 bari bahawe igitangaje ni uko iyo wabazaga uburyo biyumva bavugaga ko ntako batagize bavugaga bihagazeho kurusha babandi babyaje umusaruro iminota yose ni ukuvuga babandi bakoresheje iminota mikeya babandi bari barambiwe batagize ikintu bakora gihambaye bari bashize amanga mu bijyanye no kuvuga yuko ntako batagize kuruta babandi iminota 45 yarangiye bakiri gukora ku nzozi zabo bifuza n'indi minota yo gukomeza kuzikora abashakashatsi rero banziye ko kuganiriza abandi iby'inzozi zawe birimo umwuka wo kutabasha kuzisohoza mu buryo bwuzuye ibi biterwa n'uko iyo ubwiye undi inzozi zawe wiyumva neza nk'umuntu unyuzwe ibi bihita bimera nk'aho kuvuga gusa hari intambwe byagufashe gutora gutera mu gukabya inzozi bihita bimera nk'aho kuba wabivuze gusa hari intambwe wateye ikuganisha mu gukabya inzozi
mu bundi buryo ubwongo bwawe bwitiranya kuvuga no gukora. Iyo uvuze ikintu ubwongo bugira ngo wanagikoze, bugira ngo wanagitangiye. Noneho igihe utangiriye kugishyira mu bikorwa bya nyabyo, imbaraga zo gukorana umurava n'ishyaka zikabura, bikongera ibyago byo kutagera ku byo wiyemeje kugera. Hakabaho rero n'ubwoko bune bw'abantu mu bijyanye no gukora no kuvuga kuri ibyo ngibyo bijyanye no gukabya inzozi. Hari aba mbere ni babandi batajya bagira ikintu bakora na kimwe, ariko bakaba aba mbere mu kubwira buri wese iby'inzozi zabo. Aba ni babandi bahora mu magambo ngo uyu mwaka munyitege, uyu mwaka munyitege. 2024 nayo ikabigeze akivuga ngo uyu mwaka munyitege, uyu mwaka munyitege. Buri muntu wese bakamubwira ibyo biyemeje gukora muri uwo mwaka, ariko umwaka ukarangira bakiri babandi. Amagambo yabo ntabwo ajyana n'ibikorwa. Bagira amagambo menshi ariko ibikorwa ni hafi ya ntabyo. Hakaba ba kabiri rero ni babandi batajya bagira ikintu bakora mu gukabya inzozi zabo, ariko ntibanagira uwo bazibwira. Ni wa muntu uba ufite inzozi ariko ntagire na kimwe azikoraho, ndetse ntagire n'uwazibwira. Akaba ari aho gusa yicecekeye. Baba bafite inzozi z'ibyo bashaka kugeraho muri bo, ariko ntabwo bigera bazikabya kubera ko nta n'ikintu bakora, nta gikorwa, nta n'amagambo. Mu gihe aba mbere twabonye ko amagambo menshi nta gikorwa. Hanyuma ba gatatu ni babandi bagira icyo bakora mu gukabya inzozi zabo, ariko bakanazibwira umuhisi n'umugenzi. Muri make barakora ariko bakanavuga. Aba rwose biranabahira kubera ko batanga umusaruro, ariko akantu kose bagezeho isi yose irari kamenye. Baravuga, amagambo yabo akajyana n'ibikorwa. Baraniyemera cyane, bahora bashaka kwemeza buri wese uburyo barenze, uburyo bageze kuri ibi n'ibi n'ibi. Hanyuma ba kane bo ni babandi bakora batavuga. Bagira icyo bakora ku nzozi zabo kandi bacecetse, nta muntu umwe bazibwira. Abangaba bagira kuri byinshi cyane, kandi ntabwo bakeneye kugira uwo babwira ibyo bagezeho. Aba baba bashaka ko ibikorwa byabo biba ari byo bivuga kurusha amagambo. Ibikorwa byabo ni byo bisakuza kurusha iminwa yabo. Ibikorwa byinshi, amagambo hafi ya ntayo. Iki cyiciri cya kane rero, abahanga benshi bemeza ko ari cyo cyiza kurusha ibindi byiciri byose. Nuriya uvuga ariko akanakora nawe nta kibazo, ariko icyiciri cya kane uri ukora atavuga, abahanga bavuga ko ari cyo cyiciri cyiza. Abantu ntabwo bubaha cyane amagambo wavuze, abwo ibyo bubaha ni ibikorwa ugeraho. Kandi nyuma y'ubu buzima wa mugari nta nubwo bahabarwa ibyo wavuze, ahubwo habarwa ibyo wakoze. No mu buzima busanzwe niko bimera. Ikindi nuko mu kuvuga burya uhatakariza imbaraga nyinshi wagashoye mu gukora. Ibi ngibi bituma abagera mu bushorishori cyane ndetse bagatindayo, ari bariya bakora batavuga ahubwo ibikorwa bikabavugira. Na bariya bakora bavuga nabo birashoboka ko bagera mu bushorishori, ariko akenshi amagambo yabo abata mu mitego itari ngombwa. Na bariya bakora bavuga nabo bashobora kugera mu bushorishori, ariko akenshi amagambo yabo ashobora kubata mu mitego itari ngombwa. Nabo barwanya bakabona ahantu bahera kubera ko baba basobanukiwe bya nyabyo. Hari ibyago byinshi ko n'ibyo bageraho bitaramba kubera amagambo. Ibi rero bitabigaragaza ko kubwira abandi inzozi zawe ku ruhande rumwe mu gihe abo bantu uri kubibwira nta kintu bagufasha, cyangwa se wenda nta kindi gitekerezo cy'inyamibwa bategerejeho, ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza na gatoya. Wibuke ko abantu barimbura ikintu basobanukiwe neza. Icyo batasobanukiwe, icyo bakora ni ukukivugaho gusa, ni ukukivugaho amahomvu. Ariko ikintu abantu basobanukiwe baba bafite n'ubushobozi bwo kukirimbura mu buryo bworoshye cyane. Iyo ukora uvuga rero, kubera ko abantu basobanukirwa ibikorwa byawe biba byoroshye yuko banabirimbura. Ariko iyo ukora utavuga, babigoye yuko abantu barimbura ibikorwa bye mu buryo buboroheye. Muri make gukora utavuga ni ukwihisha abanzi bawe no kwirinda yuko bashobora kuguta mu mitego itari ngombwa. Ariko mu gihe ukora uvuga, biba byoroshye ko umwanzi yakurindimura. Nawe rero ushobora kwishyira mu cyiciro runaka ukurikije uko wumvishe bino byiciro by'abantu baba bashaka gukabya inzozi. Uri muri babandi bavuga badakora, ujye wibuka ko ubwonko bwitiranya kuvuga no gukora. Iyo uhora uvuga udakora, hari igihe birangira uremaye ukazashida kuvuga gusa ariko utajya ushyira mu bikorwa. Cyangwa uri muri babandi bagira inzozi ariko ntibakore ndetse ntibanavuge.
waba se uri muri bariya bakora bakanavuga muri macya amagambo akajyana n'ibikorwa cyangwa uri muri babandi bibikorwa bitagira amagambo burya biragoye ko wakwihanganira kutabwira abantu inzozi zawe ariko byaba byiza uzigumaniye ukazibwira abantu banyabo babandi babikwiriye kuruta uko wahora uzibwira umuhisi n'umugenzi byaba byiza ariko nazigumanye ahubwo umwanya wo kuvuga ukawukoresha ugira ikintu uzikoraho kugira ngo zikabye buryo kuzivuga wajye uzandika ubundi abahanga bakubwira ko niba unagowe no kubika ibanga rijyanye n'inzozi zawe wajye ufata akanya ukandika ukandika ukabyigumanira kora bucece umusaruro wawe aba ari wusakuza reka ibikorwa byawe bibe ari byo bisakuza kurusha uko amagambo yawe yabikora kubera ko akenshi abantu bavuga badakora birangira n'ubundi koko nta n'umusaruro babonye kubera ko umusaruro uturuka mu bikorwa byaherekeje wenda amagambo ariko uramutse ukora gusa nabyo rwose umusaruro wubona muri make buri kintu cyose wagiraho muri buno buzima bisaba igikorwa rero udashyira mu bikorwa biragoye ko hari n'ikintu wageraho muri buno buzima.